Rujugiro ajye avuye mu Rwanda ariko hanze bizajya bigara undi bacumugira mu kinyarwanda ngo ubugabo butiraye ubyara ububwo yimbi urumufana nyawe ntuvuge ngo Sadate yaraduye mu kiri tureke Sadate uhinga mukwe nasigana aba nyiza kuri twita sinjya mbaho ariko se nta nubwo urageraho na rimwe kuva nanavuka ngiye n'umugore wanjye arambujisha Rwanda magazine number 1 ni mwebwe amakuru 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 nayo ubona nyine uko nanyu bumba nyanga muvandimwe wanje bidaste nitegeka buraba ari kubuhanga akiri gutunganya amashusho meza urabizi ko rwa magazine twiyemeje ko amafoto meza n'amashusho meza ariho yasanga ibara namubonye akiri umwe nabona yazanye uho ari kuri mambo nange mba nicanga kugira ngo ndebe ko nabashwanyaguza ibara ngo narambira imba yarongo yatarango nabo yazanye uwa kane akiri umwana umenye byatunganye twongeye utambwiye se ngo nashwanyaguze ko namuhaye ubutumwa iwanjye mu rugo akaza ko ntabyo arambwira se amashusho ndabona ari tayari twongeye kwakira kuri Rwanda magazine kandi byiza bujya urugo rugendwa bujya aho hantu umugisha ni mama nanjye mama mu mage nkaza nkabitabira nkabona tuganire nk'abantu babagabo muri iyi minsi isumerewe gute iyi minsi ni sosi yaguye mishishe ni corona nyine niguma mu rugo Eh none se makuru y'iminsi usigaye arambasaderi ariko wa Rayon Sport kanyenyeri 72 Eh ni kwa kuri nyine kwa nk'ikipe yanjye ariko urabona twaheze mu rugo n'impamvu ikipe yacu tutayiterana yubonye Rwarutabura tubonye Rayon Sport kwa kundi n'abandi bwo bavuga ubugambo iyo tubonye namwe nk'umwe n'abaceceka bakaba umuntu ugaceceka bwabize Rayon Sport se muri iminsi mumeze gute Oya muri Sport ko tumeze ni uko igihugu kimeze ariko turashima tubanza gashima abayobozi bacu tugashimira abanyarwanda tugashimira na perezida wacu w'igihugu n'abandi bose babashije kutwitaho bakaba batuzaniye inkingo niyo mpamvu tugiye kubona shampiyona mu Rwanda ikagaruka na federasiyo na minisiteri nanyibona amagazanga nabona nazanye nari maze gusaza nazanye amatama none umusatsi we waraje narukoka byose nabikura ubona ko nagusengusha n'ubwanwa akanyenyeri se Rayon Sport yatangije akanyenyeri rimwe mu ambasaderi bako twavuga ko ubwo bukangurambaga uri kubikora gute mbukora ubundi wandika akanyenyeri ukandika wakandika karindwi zeyo ukandika kabiri ugashyira urwego ukakugeza amabwiriza ugashwanyaguza yego ujya bareyo twebwe ubu ngubu ndabanza ngashimira na perezida uriho n'abavandimwe nabumva ko perezida yaje atakora igikorwa ntabwo niwe waje igikorwa yatangije ngo 3-5 aka niko keza kazagagaza ko umufana wa Rayon Sport uri umukunzi ukabigaragaza wandika akanyenyeri wakandika 700 wakandika 72 amabwiriza amazina yawe aho utuye aho ubarizwa nushaka aho ubarizwa ibyo bintu byabi ndagambi tugashwanya guzuka cyo mu mure w'abandi bantu wa mufana vanga fana Rayon Sport ati baruje wakuri mbaye mane tubasa kakuva tukabarura sikwe kabate siko yafasha Rayon Sport yatwaga 2,500,000 zingahe tukagira gute Rwarutabura afana mu stade hako nagunzwe ubundi nge mufana wambe wabanje nayo ubwo waje utazwi wese wari baruje yese ko n'umunyamakuru uko nafana n'uso utangiye kubaza amabanga y'iwacu mu rugo rwacu kuki utari baje ubanze ngo bimbaze neza yewe ubundi ngomba gutara amakuru nkayageza ku baturage ubuje kuncuruza ntaga ari ugucuruza ahubwo no kubaza amakuru urakoze ndayaguhaye nta kibazo yaniraho naba wagombaza ibindi byakuzanye icyo nicyo cyari cyanzanye hanini twebwe icyo nsabira abanyarwanda bose twebwe uko twavuga ngo turi beshi buburo tugaragaza igikorwa n'ikipe yacu ikipe ni yanjye ni yayo umufana ni yarunaka bamwe badukiye bakabavuga ngo bafite ngo babandi ngo yamakipe ngo y'inzaduka ngo zaje ejo bundi oya twe tugaragaze n'ubu batanye no kutwigana babikiraho twe yimbi umufana nyawe ntuvuge ngo Sadate yaraduye mu kiri tureke Sadate ahubwo umuyobozi wacu turiho tumutenga mu bitugu uri babacumbwa mu kinyarwanda ngo umugore wakubyariye niwe umugore wawe umugore utabyara bari ikirumbo akabikarimenya utamenye narahinze umenye narahinze utazi guhinga
numenye ngo narumbije ubwo natwe tumenye ko nuvuga ngo ubuyobozi bwacu bwaduhaye umuyobozi mwiza ufite umutekano udufite byose tumushyigikire ndonyesubimo utame yo wayinze bacumbwa mu kinyarwanda muzajya avuga ijambo perezida w'igihugu yavuga ngo guhinga mukwe nasigana utenze mukwawe ushobora guhinga mukwe musumbwa ukarumbya ejo ukeza utamenye nahinze amenye narumbije umwe wigiraga ngo ngewe ngo uya bamwe ajya kuri radio avuga ngo rwabo tumwenye wayibaruje amagambo ye bamwe bamuke babavuga amagambo uya na imedi kinishimiye imedi biba imedi wa kiyovu kimushimiye imedi wa kiyovu n'umugabo avugisha ukuri ariko ni watura Kagame ngo ubone resipori ko abantu bose batuka mu majyepfo bose Yesu yatugiriye neza Inyanza haba ibirori Inyanza niho abantu bajya kuri papa na papa Inyanza niho bose uzabaze n'umusaza mukuru yafate batisimu nkuru muri se twigaye iki twabuze Inyanza Inyanza zirakama n'izi nk'abavuga ngo zavuye inazi inzungu zavuye Inyanza zimwe bago n'inyambo uzajye mu rukari uri inka zivuga bayamage ngo Rwarutabura izaza yiruka vati zikusuza kuko bibavatirwa ni Rwarutabura kuko bayibwiye ubutumwa bwiza ariko abakeba bo baragira bataka kanyenyeri nikazeza nk'uko babivugaga ko wenda ufite ikizere ko kazeza abandi bati abareyo mwarakonje twarabatsinze bibiri ku busa mwahise mu bikonja koronije bihumira kumirari uho bibona bene mwuciye umugani mu Kinyarwanda nugira umugore ukajya mu bagore beshi umugore wishwe mu gihe beshi ukagura inyama bazagira umushiha bagira gute impamvu bagira umushiha nuko twe dukora ibikorwa bagira no kubyigana umubwiye ngo iki iyo ufite umugore ukamujyana mu bagore beshi ukagura inyama ukagura isamaki ukagura inkoko ukagura akantu kose cyo kaza wikora gafuka k'umuceri bagira umujinya ejo akamara gitenge nyine umujinya wabishe batangiye gushavura nyine urabyumva Aranyibikishije ubundi twaganiraga na mushuti wa Rujugiro arambwira ati umujyi warawuhunze uvuje uvuye mu cyaro narahunze se urabona fresher ifite nahunze se ko nagiye iwanjye mbanya hirya y'ikipe inkigenya nyabyondo mwese we apel yabaza ibiro byayo ibiro bya apel bihaga ngiye mba hafi ikipe aho bahise kandi mu mujyi bazaba umuvanamo ariko ngiye bifiteho niteganyirije nese uzamubaze kunegera ikipe wo yegiye ikipe nese ku cyumba cy'iyo jambo utabanje kumubaze kunahunze umujyi nahunze umujyi nahunze inde hari sosi nanwe cyangwa nahunze ikipe ngiye kureba ikipe yanjye wapa yambwiye ko ngo wabonye ngo gukubisa umuriro bagukubita ibitego bibiri udakoramo urahunga yarujiye n'ishuti yanjye ndanamukunda buriya ni umwana twababaranye ngiye bindi umusaza afite imyaka 42 Rujugiro nari imyaka 15 Rujugiro afite cyacu kimba afite myinshi afite nka 18 uhimbaza amagambo kugiye kuncuruza ba Rujugiro ni umuntu ugira discipline ni umuntu ukunda apeli Rujugiro yabaga ari ka Kigali yari umwana acuza ikarito akancaho bano ba yewe ntaje wundi apeli nyamirambije ejo bundi yakega ka Kigali yajya ka Kigali haca mu mifatangwa imedi niyo twabanaga mu mpira kwa kubitwa kamwe ati Rwarutabura onari nyifite ibigango nubwo maze gusaza nazanye ibyangwa byinshi kubera ntabwo nagiye mu aho nagiye aho gurana ko nazanye ibyangwa byinshi cyane erega futubo ntabwo ari intambara niwe abona ko n'abanyarwanda abona ko bwe bose bafashe igihugu bana imedi yago buhamya niwe mufana mukuru mu Rwanda uni mu Rwanda hari kanyamiri akaza seki dende akananya kwigenda wa undi nuza kanyaminuza wagiye wa Kiyovu nge na imiti tukakurikiraho tukari mu mpira bakaduva dufata tubo badufata amaboko yabona byanze mu mifata hapi yake ka Kigali dukunda umupira aho umupira w'ikigiye wawe business namena we nawe ujeje ubundi nta mupira mwarebaga urewe ku mupira tugashwanya guzuka n'abagore bana bamba bose bakashwanya guzuka kujya gute ariko hapi wayitsinda ugasohoka biruka ngo uvuga ati kwa kunywa ubwo nuko ukabimeze ariko apeli aho yazize ubuyobozi bwiza igira gute ubukora apeli ni umutekano ni byiza abayobozi beza umuvandimwe narujije amagambo y'ubuyishe ni bwa bwana nyine bwo bwa nyine bajyana seze nka muziye kuko namezi ubwanwa ntabwo nkora amera arashaka kubukoramo rero abukoramo wani yakikoramo ndabujye wiriza umwana yiriza umwana agakora mu bwanwa bwa se ari inkunguzi
ariko yambwiye ko ngo ari ubukwambutse intara akakwirukana ngo umupira ngo arawukubita wumirwe aha ngo tumpese wariho ubuse ko nge nawe twajyanye Nairobi wabonye ibi byabihari tujyana muri Kenya twahe turi kumwe tujyana Burundi ubuse byishimo afite nibihe ahubwo nashime imana abone ibirayi ntago navuga hari imana igimufasha buya nange yabonye ibirayi nange abana banjye bakabona irongo nkajya kugura kamwe n'agasukari ahubwo natuza ahubwo najya ceceka avuga ko yatwaye shampiyona adatsinzwe ariko wenda akavuga ati nubwo gorumaye yankuyemo ariko shampiyona yitwaye natsinzwe nese iwawe umugabo iwawe ukagaba umwana ugasanga amabondo yuzuye amwango papa nuwishima se none se hari ikindi warenzaho nyonge ni kuvuga ngo umugabo usotse hanze akazana umukate aba ari umugabo none se umukate ari nziza mu nzu nese ndakubaje nyine ibyo byishimo afite ndamuci umugani mu kinyarwanda ngo nasotse mu gihugu nzara umukate nzana itsinzi mushira abantu we yazanye iki ko yamutsinze yazanye iki ko abana banje bishimye uwo munsi n'umugabo urese yamucitse byagenze gute amasegonda atatu ujya rero ubugabutira ibyara ububwe ahubwo nuwatereta ntazajya abeshya ujya ugiye mu rukiko ukabeshya uratsindwa iyo ugiye mu rukiko ukabeshya ubundi ujya mu rukiko ukavugisha ukuri cyangwa ukabeshya bakubona uratsindwa ntihagare nk'umugabo ati twebwe shampiyona yacu ubundi reka mwe Rujugiro hakiri baruvekakize bakabe twite mumvise bamusoweya bakikwite ngiye najyaga kuri match agahinda kanyisha uvuga ni ngewe najyaga mu rugo mama Gomez cyangwa mama Gikundiro twatsiraga akava ati mugabo wanjye Imana irakoze nabo ngo bose reka oya nabo mu Rwanda Rujugiro ajya avugiye mu Rwanda ariko hanze bizajya bigaragara undi bacumugaye mu Kinyarwanda ngo ubugabo butiraye bubyara ububwo iyo ugiye mu rubanza ukurana rwandanze abacamanza barabigaragaza kandi yaravuze ko Rayon Sports yasenyutse azaba ziroma areba ikirere na papa yaje muri Afurika azaza gusura Rayon Sports uzamubaze ngo Rayon Sports yashinzwe nande uzamubaze Rayon Sports ifite imyaka ingahe yashinzwe nande uriya afite imyaka 16 afite imyaka 40 nubwo ari inshuti yanjye ahubwo ibyo avuga aracyari umwana arabyara nta mukobwa agira nta mwana agira ye fite Gomez fite Ariane fite Gikundiro ahubwo nagende gakecaho azamanza baza abakinnyi bagendana bavuye muri Espo kuntu baba bayishimira Imana iga Espo ni kimaranzara twege turabakene beza ku mutima ntabwo turabakire ku mubiri no ku mutima aba reyo urahamya ko mu gihagaze bacumuga mu kinyarwanda ngo akabika inyeme karimenye inyeni nyangwa mu cyari wa gigiti ntuzuba ku rugo gundi utabuka gwiwawe urucamo kaso rugatwara nyoko ibyo avuga bizamubaho ajya avuga ibyo mu Rwanda naye ngiye hanze mbakosore ubujye umwana wamutetesha akaba ikigoye yufite abana batatu umwuka mutetesha aba ikigoye ndagakubita umutwe mu kigaki muri iminsi abahuriga ba Rayon Sports babayeho bate ko usa nkaho ari ubakuri babayeho bate babayeho bate se ngiye mbayeho gute nese harugo rwa irundi ntumba zibyiwanje ngo abagwe babayo bate nge se ndi umuyobozi bayizo bayobozi nge bimenye ibyanye n'abana banje nge ndabanza nkashimira magaze garase eh ndamushimira yambaye hafi nkashimira na Oprah ni nkahonje nkashimira kimenyi kanari niyo yatumye tuba n'imipira hanze nyine baduha ruje ya kimenyi ya feke bose hari kimenyi bose bitwa bimwe bose n'abareye nkashimiye kanari umukunzi wese bajya gura kanari kinsaba uko federasiyo yafashe burayirwa ndashimira na federasiyo yafashe burayirwa ko kamaze ukira aho ngaho uzajya unywa ikinono federasiyo nayo ikubona amafaranga yibuka n'ababuriga ijyana mu ndege irabona amafaranga nifate nka Rwarutabura n'ababuriga wenda nka Senga nibagura agasuka ku isukari kandi nk'umuzi kosa ku stade bafata Rwarutabura kandi abantu baburaye
twashima federasiyo yako na yitubwire federasiyo igiye bikababahurika batwurize indege twagira gute natwe abana twatumezera kandi ubu nibye babategwa tujyari gisamba ariko nago nziba kuba ni resporo ndumunyarwanda dukundana bana Rujugiro yagiye anzana kuvuka ko muceri tukagara na mutima mubi ese ko vuye muri cyane yakuzana iki ara amafaranga ama miliyoni president yabahaye yagufashije hari cyo yagufashijeho ba Rujugiro nimbaza ngo yampaye iki namwije kwisigirange bano kwa baseza bya nyaba nyine bavuga ngo ukwavu rushaje nyine ushaka kongwa abana ariko wa baseza byatanu reso nk'umufana utari yandikisha amubwira iki mungiwe ndashishwa nk'abafana ba resporo bamwe bijya ngo ngirenje ajuba ngo bashaje ajuba ngo ngwenje ajuba kwa kundi bijya kwa kundi utenyeza muri resporo ni ikigwari twebwe tugagaza ibikorwa muri resporo tugagaza ikipe yacu tushyike dushyike abayobozi bacu bamwe badushuka barabira bareba ngiyewe sinza nzagukunda kumpa ibitamo ariko ejo hazaza umwana wanjye azabigenderamo ndende ndashikana abayobozi bose babaye muri resporo dufatanye n'umusaza n'umuvandimwe bacu ikipe ni yanjye ni yawe nagari ya Rujugiro uzajya kuneza abantu kuri radio nk'uko yaneje abantu nk'uko namuteza abantu kuri radio aba bose nk'aba bumva ngo bankunda make n'abantu baje ejo bundi ngiye maze imyaka mfite maze imyaka ubaze diriye usigaye banyita Rwarutanyamirembe yageze ngo ni Rwarutanyabyondo ee Rwarutanyabyondo byose ni kimwe hose nyabyondo burana narimutse nashimye abavandimwe baneye inkunga nubwo nashima kana ariko nzashima kana kwa kundi inzu yigeze igihugu twashimye peze igihugu yaduhaye amazi yaje aba amazi ava azina mu mujyi wose niho aturuka na burano ega nimo mvushimye Rwarutaba amaye umusina namaga mu rugunga hafi kwa perezida njya mu rugunga ndazamuka umusaza imana izamufashe umwanzu umwanga ntakabone ibyiza by'u Rwanda ako Rwarutabura iyo uvuga gutyo abantu bakuzi bisigiranye ushwanyaguza kuri stade zinyuranye Mavubi Rayon Sports kubaka uko wakunze kugarukaho no kuvuga ko byavuye mu mifanire yawe none se naza kugira ubuyobozi bwiza nayo kuri indege se ngiye nagiye mu Misiri njya Zambia njya Algeria njya Malawi njya muri Afrika y'epfo njye mwose uzabaze na Kenya hose zina hani hani hano hafani hafani aho muzi habari hose chaka krivanya kwigenda baradukubisa amaga mu Rwanda baturinda umutekano nese naragenda garuka nange nabyara abana banjye naravuze umwana najya kuri umupira mu Rwanda azarwana igihugu nakubazaga inzu ya Nyabyondo iri hafi y'ikipe nyine wayikuye mu buhuriga mu gufana ni igihugu cyatumye mbibona nese naje mfite iki naje nambaye ibirenge Inyanza bano ba Claude ngiye mvuka Inyange mama wanjye akavuka Inyanza bano ba Claude bano ba muvunyi bose tuvuka Inyanza ubaze kwanze kutabaje mu Claude ko tutavuka no pezi bafana kuva ngo naje n'amaguru nambe kamambire ko sige nambaye inkweto zihenze ku ipano zihenze kwa kundi njya mu ndege nkaza gucya abapolisi bakarinda umuteka bakajya gute ahubwo cyaba yabangwa atangwa kwa rutabara ngo umutesha mutwe ahubwo basanga ninge ukunda football mu Rwanda ahubwo babandi bashaka inyungu nimo dushimye peza y'igihugu na federasiyo kandi kino njye ngasaba federasiyo bano bantu birirwa bambaye amakote ntacyo batumarishye ngo nabayobozi bacu reka federasiyo y'u Rwanda ntago yemera ndayikunda ariko bano bigiye ngo nabayobozi ba Fan Club rigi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 rig
aranywa icyayi usanzwe ukora ikosa bwati ikosa rireke wabona media yambara ikote we numushimo wabona yambara baje ngagiye ku muryango ngagiye ku muryango ngo we naguri bwinjire nguri njize imodoka uzashimiye media wabona media avuga ngo nguri hano nakango ngo ninjire nguri asigare ubu ari mpamvu emedi ni ukunda football mu Rwanda na Rwarutabura uzamaze inkuri nakubitwaga ka Kigali twinjira mu mfatango uri emedi inkuri nakubitswe niba bikubwiye dusoza bangira ukangura abantu ko biyandikisha unashyireho ka morale hashize igihe abantu ubu ngubu badaheruka stade menya bara niba giye zandire undi kwandikisha wandika wandika akanyenyeri ukandika 72 urwego ugashyiraho ibikurikizwa
warenze ufite amafaranga kuri mobile money 300 ntago bakukata nuko yemu tugaragaze nkatwe babahurika cyangwa abafana uzaje wimo muhanda ngo bisize birahange ngo witwa runaka reka ikiri cyakabiri ugaragaze indanga gaciro kae nk'umunyarwanda idukunda igihugu cyacu ubwo no kuvuga ngo kwiyandikisha umureyo wese utaziyandikisha nuko riko sa wandikishe aho uturuka aho uvuka cyangwa ubarizwa nuko riko sa nomero yawe zaba bateye kwereza rwarutamwe ngo rwarutamwe akoze kose nabantu bigira ngo ari abantu bigwa bandika abandise je bundi ngo rwatanga sengwa muri asigari ahubwo ni babantu babuze imirire babo cyo kwiga ngiyewe kiso frabise sinjya kuri WhatsApp sinjya kuri Twitter nge na sinanye nyose ngenda uramamaga ngaguhamagara byo cyose simbijyaho ahubwo babishaka nabanya nabanze banje abisha nabanze bigihugu uzabikora nzajya kuri muteni babakurikira babanyati yugiye ukavuga ngo ngo rwatangaza SMS ke gutese ukavuga ngo rwatanga ngo tuka ngo president ngo waje no musa nge wari wambonaho ahubwo abantu ndasaba RIB abantu bitira abantu ukoribu yaduhaye yaduha umuyobozi mwiza nashiba n'abayobozi kuno badusize mu mutekano nta nakavuye nkongera ngasaba abayobozi bacu bayoboye Rayon Sports baze dufatanye n'umuvandimwe na perezida wacu twaka ikipe yacu ariko uranyibukije koko hari umuntu witwa Rwarutabura kuri Twitter ntagure ari wowe abo bantu ahubwo mubafate abo bantu bitwa ba Rwarutabura ndabwiye na RIB mubafate bazajya bakora amakosa babafate babatware njyewe uzabaze n'umugore wanjye ntajya ajyaho njye nkuno igihugu cyanjye gomezi wanjye ntajyaho gomezi wanjye papa wanjye yaje muri Tanzania ahubwo ndashaka ahubwo waramumuje ubinkorere umugishe duhure musange Tanzania uko inzazi ye kutaragaruka ndashaka kumusangayo ahubwo umbwire RIB nabo banyita Rwarutabura RIB ibagende ibafate aba nyiza kuri Twitter sinjya mbaho ariko se nta nubwo urageraho na rimwe kuva nanavuka ngiye n'umugore wanjye arambujisha ngiye mbana n'abayobozi ndubundu wese gato yakubujije kujya kuri Twitter n'umugore wanjye ntajya ajyaho oya ibi ni by'amatiku ngiye igiko cyangeje ndahazi ndashaka gutunga umuryango we n'abana banjye ndi umusaza ukundi igihugu cyanjye nkitare n'umugore wanjye ngo bakuru rwo rwanjye ibyo nabyo nsi ubyo mwibwa mwigira mujya kuri Rwarutabura ahubwo RIB ibafate ibyo twirirwa twigira kuri Twitter cyangwa abo bakwiyitirira abanyitirira ahubwo mu RIB bigenzure uzonje gukora ikosa bivugiye ndabivuze bose abandika ibigambo muzaje ni mu bakurikirane MTN irahari muzaje muri iyo numero irahari muzaje ni mu bafate wewe wambona njyaho ntago mbizi niba ujya kuri Twitter ngewe sinjanye n'umugore wanjye mama Gomez nade ntiyajyaho mama ntiyajyaho ngewe telefone yanjye niyo guhamagara nkaguha message nkabwira Christophe imeze gute nta kindi ngewe zishaka indonya abashaka kujya kuri za gugu cyangwa bazahembwe birabareba uzabikura bikamujyaho MTN hari bazamufata kandi namwe nk'abanyamakuru ndabibabwiye abo banyitirira uze kukwandika iryo jambo muzabivuge mu bitangaze mujye muri MTN iyo numero hari muzahite munamufata samo nakoze cyangwa nuko hari babonye abaye umustari bakaba bakwitira eh bashaka nyine bandiraho gusa abanaga kosa ngo rwaruta ibi nibi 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 buryo bacu mwe mu kirangwana ngo utakwikisuka niwa utikwikisuka ibyo ushaka indonyo ushaka kuri mugenzi nayo wabona umugani wamwumvishe ntabwo ni kumva neza ndakubwiye ndabwiye ngo bashaka indonge yanjye utikwikisuka ntabwo mugenzi wayo gukwikirira Eka dusoze nyine dushyiraho ka kamurare k'icyo gikorwa umaze kwishimira kabafana nyine nabo bishimira icyo gikorwa hanyuma ukomeza ubukangurambaga bare basu dukunda cyane umufana mwiza cyane andika akanyenyeri andika akanyenyeri gikundiro ukunda gikundiro mama Gomez ukunda gikundiro mama w'abantu ukunda gikundiro mama Reyo ukunda gikundiro andika akanyenyeri wandike 172 urwego ukwije ibikorwa dufashe ikipe yacu tureke ibisambo ibisonda duce ikipe yacu niyo turigize angaha niyo dukunda turahinga tukeza tuzayishyigira 100% mu mwanzu yanga
nakabona urubyaro nakabona ibyiza mu Rwanda eh suje ukurikirana ibiganiro bya Rwanda magazine eh Rwamagazine ya mbere yano hose wanditse na Rwarutabura Rwanda magazine rega uri gikogwa bya mbere niyo mpamvu ubona tugukunda naba mu moko wakwangaga uwatembe nakikuvugisha Sambu rakoze cyane Rwarutabura mama Gomez narakumva ragushimira kandi Rujugiro Imana igi mu mugisha agenda hose nakajya nyibagirwa yazi angura gafuka ku muceri ibintu byo ibone Rujugiro Imana imuhaye nange arameza buriya ibyo abambwira abankubita urwenya impamvu Imana izanye umufasha muri undi tubonaga ari intambara buriya muri apere ubonye Rujugiro na Rwarutabura cyane abandi bafana bose impamvu badukunda ngiye n'umuyobozi mu Rwanda ngiye peza wabafana mukuru mu kigihugu ba Rujugiro asigaye ari hejuru ntagaki umufana nikiti mani cyo amavubi bwo yambonye bati girlfriend agiye papa ndagiye mbanzi ko ngoma kuzana kabisi akanyungutana cyakasikoro murakoze cyane